Kida Magic. Tewe nuko wenda naramutse ariko hano ikintu nitabira cyane ni sporo hanyuma no kukomeza kwigisha abagenzi banje gukina ubundi tukajya mu biganiro bisanzwe nk'abantu babana umunsi ku munsi. Niki wabwira umudamu wawe cyangwa n'umuryango muri rusange? Ngo ndabasuhuza. Halo? Ni Pauline. Narahageze nta kibazo. Ntibavuye mu ishuri? Ngo yabaye indaya? Ntabwo ni usigaye ucuruza urumogi mana yanjye. Kida Magic. Banamiye ingofero. Wakwita nde muzima? Yewe. Yewe bana tataonee. Sinzi taonee uko ari izina amazina yawe. Saba yanjye se nyine nzamwita Yohana. Sinzi hano. Uri muki? Abandi ko tuwe toto. Tuwe. Kati ni ati ngai zana? Nyene zana niyo ngode de tazeza na hano. Eni? Zo nyi ko nyi. Ikere nyene bituza na hano. Sinzi hano. Ngo wafite umudamu? Ni musaza na. Fite umwe? Fite n'abakobwa babiri. Sinzi hano. Kiza nk'uko ukoresha. Ahangaha kiza zikoreshwa. Nk'umuntu w'umubyeyi wahindutse ariko nta birenze gusaza muse ahangaha nta birenze muse ahangaha niho washiriwe atandukanye ugomba kwiga umwuga uzakugira akantu mwiza wavuye ahangaha ariko umusaza nawe urahe ubuge tabonere igicaro ku ntebe y'urugo urimo kwiga ubwo sinyumvire muse reka nkore utwaka twanjye tubiri bahate nigendere nawe njya kwiga nje sawa kaje no mu rupangu ibindi ngo nyine bakuganiriza nta bindi mbaza nta bindi ngayije sawa musaza
kristu nawe batuye mu kanisa amabwiriza ni muyazi hari umuntu waje kwambwira ari ubwa mbere ngewe izi telefone ntizemerewe kwigurizaho amafaranga hari ubwo zemerewe kohereza amafaranga izi telefone ntizihamagara bakoresha amayinite batuguriye narangira urahaguruka Alo? Ni Pauleri. Dana hajeze nta kibazo. Yabavuye mu ishuri. Ngo yabaye indaya. Oya ntabwo bishoboka. Ngo niwe usigaye ucuruza urumogi. Mana yanjye. Wanindimbati sigakina makina mbeje kandi gucamusa akukifundise kugeza kugira amahera gato uzajya abahimsa kugeza uko bango twabindaya muhungu wa nyurusi gaye bacuruza umuji bego byanje byabara wambwiye iby'amashuri njyanye kwiyandikisha nigiye sinzi izaba hano niteza imbere kandi muri tv rwose twahanga wabaye wowe kandi ndi ari mu wabiye ku kabiri Good morning, class. We are going to transmit the system of the system. Uwavuze ibintu bya moteri no guhoza bihurira hehe na vandirateri moteri y'ubushyuhe iyo irimo igenda iyo imodoka irimo igenda ikenera guhozwa hari igihe ihozwa n'umuyaga igahozwa na vandirateri ni ukuvuga ngo rero ibyo byose bigira sisiteme yabyo ibigenga ahubwo turagiye muri workshop kugira ngo tubirebe neza muri pratike nawe ufite ikibazo Imodoka byose igerezwamo ntabwo ari ukunyerera kwa kundi ngo ugerere igitigo hasi oya ni ukunyereza ibyuma kugira ngo bidakubona muri moteri then bikangirika imodoka igapfa nibwo ujya kuroka ubona barayikuzaniye ugiye kuyepana noneho rero kubitiye muri workshop abafite nimero ya mbere mujye kuri moteri ya mazutu abandi nimero ya kabiri bivuge bahagurutse kandi ujye kuri moteri ya esanse wowe uraye kuri moteri iri muri ya modoka y'inoza ya vigo mwebwe urajya kuri ya kamyo ya yindi nyine iri ya magana arindwi ndaje turebe uko tubigenza sawa Zaka kuryohanye ni ibiziki na kibiriti se
RCS kufatanya na TVT batangu mwenye mungana kuria kukurujumu nuhijia mwenye jeza atzinga uwiji hangu mwenye
kandi tuzi ko hanze hari ibigo byiza ku rwego mpuzamahanga, ariko kubona umuntu wigiye muri gereza atsinda agatsinda bigiye mu gihugu ibintu biratangaje muri make. Gusa tudatinze wabahamagara none bakaza tukababwira uwatsinze. Mwakwinjira. Mbere na mbere mbanje kubashimira nimwitabira iki kizamini cya nyuma cya interview. Ubu rero tworoheje gukora igitero cy'amanota, tugiye kubabwira uwatsinze. Gusa mbabwije kuri muri mwebwe mwese murashoboye kuko habayemo ko dukeneye umukozi umwe, sibyo? Rero tudatinze, uwatsinze wa mbere yatsinze amanota 89 akaba ari umugabo witwa Nzamwita Yohane. Nzamwita Yohane rero atuye kuri Masa, Imana izamugufashe. Nzamwita, njyewe nimara kumva ko watsinze nahise ndibaza ikibazo cy'amatsiko. Nubwo kitari mu byo twabajije byerekeranye n'akazi, ariko nyemeranye kubaza, ubundi muri gereza biga gute biri gute? Murakoze. Ubundi rero muri gereza habamo amasomo menshi, ushobora kugerayo utazi gusoma no kwandika bakabikwigisha, ndetse biga n'indimi zo ku isi yose. Ikindi ushobora guhitamo kwiga kudoda, gutunganya imisatsi, ikoranabuhanga, ndetse no gukanika imodoka n'ibigendanye nabyo. Ari byo nize, ariyo mpamvu naje kubasaba akazi. Tukiri aho niwe wabonye amahirwe yo kubona aka kazi, ni byiza. None se nk'umuntu uvuye muri gereza, wigiye muri gereza ukaba ugize n'amahirwe yo guhita ubona akazi, aka kazi ubonye wumvaga utarakabona inzozi zawe, wumvaga uramutse ukabonye kakumarira iki, kakugeza ku kiki? Murakoze. Ubundi nk'uko nabibabwiye, kugira ngo njye muri gereza nacuruzaga ibiyobyabwenge nka nabiri. Ngezemo rero naragorowe, ndumva njyana mu ishuri. Nk'uko mubahe rero ikintu cya mbere, akazi kazafasha kazatuma neza umuryango wanjye imbere ndetse n'igihugu cyanjye. Ikindi kandi kiyongeraho ni uko abakiriya bazaza batugana bazataha bishije. Murakoze. Noneho nakwifuriza amahirwe masa, akazi ni kuwa mbere mu gitondo, akeka mwagiye kuzinoza. Murakoze. Mutaragenda ubwo abandi amanota tugiye kuyamanika murareba kuri afishaje. Mwakoze kwitabira. Ngira ngo tubashimire banakiriye nk'uko mubibonye, umuntu yaba ari gutangurwa kwemera kugororwa akaba yambaye amasomo menshi. Nibaze yuko ari itsinda rigerageje kuduha ishusho nyamukuru y'urugendo rw'umugororwa mu gihe gito, batugaragariza uburyo iyi myuga cyangwa ibikorwa bitandukanye bashobora kwigira muri gereza bishobora kubafasha no mu buzima busanzwe. Mu mfasha rero nyakubahwa Minisita, tugiye kwakira umuyobozi wa gereza kugira ngo nawe atugezeho ijambo ry'ikaze. Ngira ngo wenda ntago ndibwivuge bihambaye, ibyo byose umuntu uri bubone kuri kamera arahita anyibwira. Ariko nitwa Uwihoreye Jean Bosco, ariwe uzwi ku izina rya Ndimbati. Ndimbati, uyu munsi rero hano harangiye umuhango wo gutanga impamyabushobozi ku bagororwa n'ifungwa. Ni igikorwa wowe wabonye ute uyu munsi? Njye ni igikorwa nabonye cyiza cyane, cyane ko nanjye nari nkirimo, nubwo ntari mu ba wenda mu batangiye kwiga, kuko njye ndacyari
mu nkiko ndacyaburana nshobora kuba umwere ngataha ariko ndamutse ntatashye nanjye intego ya mbere ni uguhita njya mu ishuri nkiga bo amashuri ni menshi nkuko babibabwiye hari ikoranabuhanga hari ugutunganya imisatsi hari ugukanika ndetse n'ibindi byinshi nzareba nzahitamo kandi ndabizi neza byose ko hano hanze ku isoko ry'umurimo batubwiye yuko uriya mukino mwakinnye ahangaha ariwe wawanditse ese hari ibindi bikorwa bya sinema cyangwa se teatre muri ujya ukora ahangaha hamwe n'abandi bagororwa mufungiye hano buriya iyo ugeze ahantu uba ugomba kuhasiga umusanzu wawe hano nk'uko babibabwiye hari abantu benshi kandi hari abantu bakeneye kumenya ibyo mfite rero ngomba kubibasangiza nubwo nava hano ntashye nkasiga umusanzu wanjye hano muri gereza nkasiga nsize icyo mpabibye nanjye kindimo wenda watubwira ku buzima hano muri gereza aho ugereyemo ubuzima wubonye gute abantu babayeho gute bafashwe bate bo mu by'ukuri icya mbere ubundi ntabwo biba byoroshye kuko nyine ubuzima bwo muri gereza iyo ugeze muri gereza hari byinshi utabona hanze wajya kubona kuko uba urimo kugororwa icya mbere cyo kuba uri muri gereza ni uko hari ibyo uba utagomba kubona nk'ibyo wabonaga wenda izo nizo ngorane ariko ubundi mu buzima busanzwe niyo wandeba ubu ngubu urabona ko nta kibazo dufite nta kibazo mfite ariko ntibiba byoroshye kugira ngo ubimenyere ariko kugenda ubasha kuba hano no kugororwa ugenda umenyera Kimba wenda uvuze muri rusange ariko ku giti cyawe abantu baragukundaga no muri sinema hari na Papa Sava yasohotse nyuma batekereza ko wenda watashye ariko ibyo nibyanye n'ibyo mwakinye mbere ubuzima bwa Ndimbati cyangwa Uwihoreye Jean Bosco Mustafa timetable yawe ibiteye gute twabonye ko uracyakina ikinamico nk'umukino wakinnye ugaragaza iby'imyuga abagororwa bigira hano timetable cyangwa horaire yawe ibiteye gute guhera mu gitondo kugera nimugoroba no muri weekend mbo timetable rero hano uko iteye ishobora guhinduka bitewe nuko wenda naramutse ariko hano ikintu nitabira cyane ni sport hanyuma no gukomeza kwigisha abagenzi banjye gukina ubundi tukajya mu biganiro bisanzwe nk'abantu babana umunsi ku munsi hanyuma Ndimba abantu muri sinema harabo mwakinanaga muri Papa Sava harabo mwahuriraga muri City Maid hari nabo ndetse mwahuriye mu zindi filime zitandukanye bitewe n'imirimo wakoraga nabaye abantu muri sinema ukumbuye cyane by'umwihariko cyangwa wenda n'abagusura bose ndabakumbuye cyane kumara igihe kingana n'icyo maze utabonana n'abantu mwabonanaga hafi umunsi ku munsi ndabakumbuye cyane ndetse nanaboneraho no kubasuhuza ndabashuhuje cyane ukumbuye cyane nide ni Papa Sava urabyumva nawe ni ubaye nka mwarimu nyine ni ubaza ndamukumbuye ariko bitavuze ngo n'abandi nakubwiye ngo abantu bose twahuraga umunsi ku munsi ntabwo nabura kubakumbura hanyuma ni iki kikuruhura hano muri gereza hano ikintu kinduhura harimo imikino hano harimo imikino iyo ari yo yose dukina volley dukina foot dukina basket imikino yose uzi iba irahari nta kintu rero cyambuza kunduhura nakubwiye nanjye mba ndimo gukina ubu ndakina volley nkubita ikiro ntibagarure ni byinshi icya mbere uriya nkeka ko mwebwe mwabonye ishusho kugera hano uhagera uzi ko ari wowe wenyine ariko ugasanga hari abandi ndetse bafite n'umuco mwiza wo kwakira bagenzi babo bakaguhumuriza bakakwereka ko ari ibintu bisanzwe nubwo turi abanyabyaha nubwo tuje kugororwa ariko dusubira mu buzima busanzwe kandi tukongera tugasubira muri sosiyete n'ubu ngubu biracyari muri process ushobora kuba umwere cyane ko ubu ngubu ugitegereje gutangira kuburana mu mizi ushobora kuba umwere imbere y'ubutabera
Ndimbati uri hano muri gereza aracyakina ikinamico ko ndi yarari muri sinema uzitwara gute niwongera gusubira muri societe ngirango ntago nabica ku ruhande uko hari byinshi nkuko nabibabwiye ugeze hano hari ibyo umuntu yiga bindi hano hari ikindi kintu wiga nkeka ko abantu bo hanze benshi batakizi hano iyo hageze ubundi hari ikintu ugomba kwiga n'ukubona ko ibintu byose bishoboka ibintu byose birashoboka hano mpari nkandimbati ariko hano hari abantu benshi nkuko bagiye babanyura imbere nkuko mwagiye mubibona ariko atari uko ari abanyabyaha barusha abandi cyane ahubwo ari bo bari hano kugira ngo bagororwe hano rero umusanzu nkuko nabikubwiye ndamutse sotse hari byinshi nakigisha bagenzi banjye ubu hari abatazi ko no gutongana ni icyaha no gutongana na mugenzi wawe ni icyaha gishobora kukuzana hano kurwana kwa zambaraga abantu bafite ntabwo imbaraga abantu bafite ari zo guterana ingumi imbaraga abantu bafite ahubwo nizo gukorera igihugu ntabwo ari zo guterana ingumi icyo ni icyaha hari byinshi rero umuntu yasangiza abandi igihe yabageze hanze niki wabwira umudamu wawe cyangwa n'umuryango muri rusange ngo ndabasuhuza ndaho nta kibazo cyane ko baranansura amakuru babayafite tugira visite kwa gatanu byanze bikunze buri wa gatanu ntihabura usura amakuru yo babayafite ntago rero navuga ngo hari icyo nabaye hagati yo kwa gatanu n'undi murakoze Cheetah Magic.